Authority TV ni umwanya w'ikiganiro ubuzima buzima mwateguwe kandi mukaba mugiye kugezwaho nanjye Imana Ishimwe Ernest Adiki mu kiganiro ubuzima buzima nk'uko mubimenyereye tuba turi kumwe n'abatumirwa benshi batandukanye b'inzobere mu by'ubuzima kuri uyu munsi tukaba twabazaniye umutumirwa bavuye muri RBC tukaba twamuha ikaze hano muri studio akabibwira akabasuhuza akababwira n'insanganyamatsiko n'icyo aduhishiye n'ibyo atuzaniye akuye muri RBC tubahaye ikaze Nitwa Mukamana Beatrice nkaba nshinzwe ibikorwa byo gukurikirana ubuzima bw'umwana n'umubyeyi muri programme dukunda kwita ya community kuri uyu munsi rero insanganyamatsiko dufite dushaka kuganiriza abanyarwanda tugiye kuvuga ku uruhare n'akamaro k'abajyanama b'ubuzima mu buvuzi murakoze cyane kwibwira abadukurikiye kuri Victory TV noneho nk'uko tugiye kuvuga uruhare n'akamaro by'abajyanama b'ubuzima mu buvuzi muri make noneho mwatubwira muri rusange abajyanama b'ubuzima ni iki rero tugiye kuvuga ngo ni abajyanama b'ubuzima ni bantu ki ni umugabo cyangwa umugore w'inyangamugayo utorwa n'abaturage mu mudugudu runaka nawe akaba agomba kuba atuye muri uwo mudugudu bamwibonamo akaba agomba kuba yemera gukorera ubushake ndetse no kuboneka igihe cyose bikenewe kugira ngo atange koko ubuvuzi cyangwa izindi serivisi z'ubuzima ziba zikenewe uwo mugabo cyangwa umugore agomba kuba azi kwandika no gusoma nk'uko nabivuze kandi agomba kuba ari inyangamugayo kandi nibura twavuga ko agomba kuba akuze nibura afite hagati y'imyaka 21 na 55. Murakoze cyane kudusobanurira abajyanama b'ubuzima mwatubwira abajyanama b'ubuzima ni umugabo cyangwa umugore ufite imyitwarire myiza kandi ukomoka muri uwo mudugudu cyangwa mu kagari runaka aho hantu mutora abo bantu baho nibo bamutora bamwitorera umuntu w'inyangamugayo muri bo noneho nagira ngo mbabaze mu bajyanama b'ubuzima na inkumi cyangwa umusore ushobora kujyamo apfa kuba kwije iyo myaka kandi koko abaturage b'uwo mudugudu bamugiriye icyizere cyo gutanga serivisi z'ubuzima bamukeneyeho noneho muri rusange tumaze kumenya abajyanama b'ubuzima icyari cyo kuko tusanzwe tubumva na hano hose mu mpande zose z'igihugu barahari mwatubwira igihe nk'igihe gahunda y'abajyanama b'ubuzima yatangiriye mu rwanda mugati yenda gahunda y'abajyanama b'ubuzima yatangiye igihe iki n'iki yari igamije iki n'iki mubitubwire muri mu rusange murakoze cyane iyi porogaramu rero y'abajyanama b'ubuzima yatangiye mu mwaka w'1995 nyuma gatoya ya jenoside yakorewe abatutsi hagamijwe gusubiza ibibazo by'ubuzima rusange byari byibasiye igihugu muri icyo gihe ikaba rero yaraje ifite intego ntavuga rusange yo kugabanya impfu z'ababyeyi n'abana murakoze cyane tubonye ko porogaramu y'abajyanama b'ubuzima yatangiye 1995 kandi tubonye n'icyo yari igamije kugabanya impfu z'abana n'iz'ababyeyi bapfa babyara no gushishikariza abantu kujya kwivuza ntibarembere mu ngo muri rusange noneho ibyo ngibyo tubonye icyo yari igamije abajyanama b'ubuzima abajyanama b'ubuzima baba barimo ibyiciri tukavuga ati wenda nk'uko tuvuga ati hari icyiciri cya mbere ndacy'ubudehe cyangwa hari icyiciri runaka abajyanama b'ubuzima baba barimo nk'icyiciri abajyanama b'ubuzima twavuga ko ubu harimo ibyiciro bibiri hari abajyanama b'ubuzima twita binome bivuga umugabo n'umugore mu mudugudu hanyuma hakiyongeraho undi mujyanama w'ubuzima wa gatatu ariwe twita ICM ngo ni umujyanama w'ubuzima ushinzwe gukurikirana by'umwihariko ubuzima bw'umubyeyi ndetse n'impinja aho muri uwo mudugudu hanyuma we nagarutse gatoya ku kuntu bakora n'ukuntu batandukanye ariko nanone bakaza guhuriza hamwe icyiciro cya binome wa mugore n'umugabo nibo usanga ahanini bafite
ibikorwa birimo kuvura aho bavura indwara zikomatanyije mu bana bari munsi y'imyaka itanu harimo malaria harimo impiswi ndetse n'umusonga hanyuma nanone bakavura malaria abantu bakuru hanyuma bagatanga ibinini by'igituntu hanyuma kandi nyuma y'ibikorwa byo kuvura hari ibindi bikorwa bakora batanga nanone uburyo bwo kuboneza urubyaro aho abadamu tuvuga ko uburyo ubundi babutangirira kwa muganga ku bigo nderabuzima cyangwa ku bitaro hanyuma ariko bagakomereza mu midugudu kuri abo bajyanama b'ubuzima ubona ko n'akandi kamaro bamariye muri gahunda yo kuboneza urubyaro hanyuma nanone mu bikorwa twakwita byo guhindura imyumvire nanone bashishikariza abanyarwandakazi n'abanyarwanda muri rusange gukingiza abana babo kugira ngo birinde indwara zishobora kwibasira hanyuma nanone kandi bagashishikariza abanyarwanda kwipimisha ku bushake agakoko gatera sida ndetse no kwirinda indwara zishobora kwanduza harimo indwara y'igituntu hanyuma dusubire nanone tugarutse uriya mujyanama w'ubuzima ushinzwe ubuzima bw'umubyeyi ndetse n'impinja uriya mujyanama w'ubuzima we agomba kuba ari igitsina gore kugira ngo nyine bambama koko bamwe barimo na serivisi abaha barusheho kumwifungurira uriya mujyanama w'ubuzima we ashinzwe kubarura abakobwa n'abagore bari mu kigero cyo gusama mu mudugudu we ni ukuvuga ngo hagati y'imyaka 15 na 49 abo bose rero ababashinzwe hanyuma akabaruramo abatwise muri uko kwezi akabashishikariza kujya gupimisha inda kwa muganga hanyuma babandi nabo badatwite akaba yabashishikariza kuboneza urubyaro uriya mujyanama nanone akurikirana umugore utwite kuva yasama kugera igihe cyo kubyara akamugira inama ku byerekeranye n'indyo yuzuye ku byerekeranye n'uko yakwifata kugira ngo bwa buzima bwe ndetse n'uwo atwite burusheho kugenda neza nanone kandi iyo habayeho ko umugore ashobora kuba yatangira igise akiri mu rugo uriya mujyanama w'ubuzima aramuherekeza akamugeza ku kigo nderabuzima kugira ngo abe abungabunzwe ndetse n'iyo habayeho ko uriya mugore utwite yagira ibyago byo kubyarira mu nzira umujyanama w'ubuzima afite ubushobozi bwo kumuha ibinini bimurinda kuva cyane hanyuma akamushyikiriza abaganga nta kintu araba kugira ngo nawe bamukurikirane yaba ari we ndetse n'uwo yabyaye hanyuma nanone nyuma yo kubyara uriya mujyanama w'ubuzima aguma gukurikirana wa mubyeyi mu rugo kuvuga ngo ku munsi wa gatatu abyaye agomba kumusura kugira ngo arebe wa mubyeyi n'uruhinja uko bameze hanyuma yasanga bafite bimwe mu bimenyetso mpuruza akabuhereza kwa muganga kugira ngo bahabwe ubufasha bwisumbuye hanyuma bagumya kumukurikirana bagasubirayo hagati y'umunsi wa 7 na 14 nanone iyo umubyeyi yabyaye umwana ufite ibiro bikeya ni ukuvuga ngo ibiro biri hasi ya 2500 nawe hari izindi nama zisumbuye amuha kugira ngo wa mwana koko yiyongere kandi aze mu murongo w'abana afite ibiro bizima hanyuma nanone
kandi mbere yuko umuzeyi ajya gukingiza urukingo rwa kabiri none umujyanama w'ubuzima arongera akamwibutsa kujya gukingiza rwa rukingo rw'ukwezi n'igice kandi bakongera bakareba nanone uko ubuzima bw'umubyeyi ndetse n'uwa mwana buhagaze urumva aho ngaho ni ku kigo nderabuzima ikindi twakongeraho ni uko ibikorwa byose bakora babitangamo raporo zikagira mu babishinzwe bakurikije ibyo twita rapid SMS ndetse no mu buryo busanzwe imibare yose y'ibikorwa baba bakoze bagomba kubitangamo raporo murakoze cyane kudusobanurira ibyiciro by'abajyanama b'ubuzima tubonye ko abajyanama b'ubuzima harimo ibyiciro bibiri kandi bigiye bikora ibintu bidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi bitandukanye n'ushinzwe ubuzima bw'ababyeyi n'abana n'abashinzwe iby'ubuvuzi noneho muri make nagira ngo mbabaze ikibazo nk'uriya mujyanama w'ubuzima umwe ushinzwe ubuzima bw'umubyeyi n'umwana arwaye abo kuko isi itera itanzitse ntabwo ijya itubwira ati yenda umuntu azahura n'ikibazo runaka igihe iki n'iki noneho aramutse arwaye abo bandi babiri ntawajya kumufashamo murakoze cyane nk'uko twabibabwiye rero bariya bajyanama bose uko ari batatu baba batuye mu mudugudu baravugana noneho kandi baba bakorana n'ikigo nderabuzima ku buryo iyo agize ikibazo bahita babimenya bakamufasha wa murwayi koko agatabarwa mu buryo bwihuse muri make urabona ko iyi porogaramu y'ubuzima y'abajyanama b'ubuzima yashyizweho kugira ngo habe imikoranire hagati y'inzego z'ubuzima ku mudugudu no ku kigo nderabuzima amakuru yose atangwe mbese nta kigo kibonetsemo murakoze cyane kubidusobanurira no kubisobanurira abadukurikiye kuri Victory TV nagira ngo mbabaze noneho mutubwire nk'ibitubonye bafite ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye kandi bose batahiriza umugozi umwe n'ibikorwa bahuriramo bose muri rusange mukavuga ati aba babinome babandi bandi ibikorwa bahuriramo muri rusange mu buzima bwacu bwa buri munsi murakoze cyane nk'ibikorwa bahuriramo rero uko ari batatu twavuga nk'ibikorwa by'ubukangurambaga tuvuge wenda nko mu gikorwa cyo kurwanya malariya hari ibyo bajya bakora byo kubarura inzu zifite inzitiramibu ibyo bikorwa babihuriramo ibikorwa byo gutanga ibiganiro bikangurira abanyarwanda ubuzima bwiza muri rusange ndetse nanone hari ikindi gikorwa bahuriramo cyo gupima abana bari munsi y'imyaka itanu kugira ngo koko bakangurirwe harebwe imikurire yabo nimba aba bana bari munsi y'imyaka itanu koko bari gukura neza ibyo bikorwa rero byose babihuriramo uko ari batatu bagatahiriza umugozi umwe murakoze cyane reka dufate akaruhuko turagaruka nyuma y'akaruhuko twibutse abadukurikiye kuri Victory TV ko kino kiganiro mwe kukigezwaho ku nkunga ya Minisiteri y'Ubuzima binyuriye mu kigo cyayo cy'ubuzima cyitwa RBC Rwanda Biomedical Center nanone dushimire mugenzi wacu uri ku buhanga bw'ibyuma bakunda gusenga Joseph Patrick akaba ari we uri kubagezaho aya mashusho n'amajwi turabashimiye mwese abakurikiye Victory TV nyuma y'akaruhuko twari dufashe muganga agiye kudusobanurira niba abajyanama b'ubuzima bari mu gihugu niba umubare wabo uhagije cyangwa baba ari bake bakora bavunika hakaba hari ahantu hamwe na hamwe batajya kubera umubare wabo ari muke nicyo kintu mwadusobanura mugasobanura n'abadukurikiye kuri Victory TV mukavuga ati umubare w'abajyanama b'ubuzima
yenda ukora ku rwego runuburu ungana gutya na gutya hagamijwe iki niki yego murakoze nkuko twatangiye tubivuga mu gice cya mbere urwego rw'abajyanama b'ubuzima rwaje kunganira navuga service z'ubuzima n'ubuvuzi butangirwa ku kigo nderabuzima kuko habonekaga ko abashinzwe ubuzima ku kigo nderabuzima yaba ari abaforomo yaba ari ababyaza bari bakiri bakeya hashaka ubundi buryo hashaka abandi bantu serivisi z'ubuvuzi zikegereza umuturage ku rwego rw'umudugudu tutangira rero nk'uko nabibabwiye 95 twatangiranye n'abajyanama b'ubuzima 2012 uko imyaka rero yagiye ishira umubare w'abajyanama b'ubuzima wagiye wiyongera aho kugeza ubu muri uyu mudugudu dufitemo abajyanama b'ubuzima 3 ubu tukaba tugeze ku bajyanama b'ubuzima 44,511 byo gushimirwa nagira ngo mbabaze tubonye ko n'umubare w'abajyanama b'ubuzima ugenda wiyongera bitewe wenda n'uburyo abaturage biyongera cyangwa n'uburyo leta ishaka kwegereza ubuvuzi abaturage kugira ngo abavuzi bose abaturage bose babashe kubona ubuvuzi bw'ibanze ntihagire umuntu urembera mu rugo ntihagire umuntu ugira ikibazo cy'imirire cyangwa umuntu yicwa n'inda kubera yabuze ubufasha bw'ibanze n'umuntu wamuherekeza kujya kwa muganga noneho nagira ngo mbabaze nk'ubukangurambaga yenda nk'uruhare rw'abajyanama b'ubuzima mu bukangurambaga bwo kurwanya impfu z'abana n'iz'ababyeyi batwite murakoze cyane wenda mbere y'icyo gatoya kuri uwo mubare nanone dukurikije ukuntu abajyanama b'ubuzima bakomeje kugaragaza imikorere myiza guverinoma y'u Rwanda yarabibonye nabo gushimirwa kubera ubwitange n'umurava bakorana bakagira uruhare rukomeye mu kugabanya impfu z'ababyeyi n'abana ari nacyo gituma ubu ngubu hatekerejwe ukuntu abo bajyanama b'ubuzima bakwiyongera aho bakenewe nababwiye ko muri buri mudugudu dufite 3 ariko nanone turashaka ko aho bakenewe cyane cyane mu midugudu y'icyaro ndetse no mu nkengero z'umujyi uwo mubare wava kuri 3 ukagira ku bajyanama b'ubuzima 4 ku mudugudu ngira ngo ari nacyo gikorwa ubu ngubu turimo dutegura ko aya matora y'abajyanama b'ubuzima bashyashya cyazaba ku muganda w'ukwezi kimwe cya nyuma cy'ukwezi bakazatora uwo mujyanama wa 4 koko kubera uruhare rwabo twabonye bafite hanyuma nanone tugarutse wenda ku mibare y'ibyo bagiye bakora n'uruhare bagiye bagira mu kugabanya impfu z'ababyeyi ndetse n'abana nk'ubu duhereye wenda mu kugera ku ntego z'ikinyagihumbi babigizemo uruhare rukomeye cyane aho impfu z'ababyeyi zavuye kuri 750 mu mwaka wa 2005 zikagera kuri 210 ku bana 100,000 bavuka ari bazima mu mwaka w'2015 ubwo ni ukuvuga ko mu by'ukuri impfu z'ababyeyi zagabanutseho nibura 72% ntitwashidikanya rero ko harimo uruhare rugaragara rw'abajyanama b'ubuzima muri iyo myaka 10 kugira ngo ziriya mpfu uko zibe zaragabanutse hanyuma nanone tugeze wenda tugiye nko ku bana nanone iyo mibare yerekana ko nanone abana umubare w'abana bapfa bataruze imyaka 5 wavuye ku bana 152 mu mwaka wa 2005 ugiye ku bana 50 ku bana 1,000 bavuka ari bazima ni ukuvuga ko umubare w'abana bapfa bataruze imyaka 5 wagabanutseho ku kigereranyo
cyangwa utandatu na karindwi ku ijana ubu nabwo mu myaka icumi ubu nabyo harimo uruhare rugaragara rw'abajyanama b'ubuzima tugiye wenda nanone ku bya vuba uruhare rwabo wenda nko muri umwaka w'ingengo y'imari yashize ni ukuvuga 2017-2018 muri bya bikorwa byabo nahoze mbabwira abakora wenda tugiye nko mu rugero bwo kuvura wenda dufashe kuri binome binome nabwiye ko ari uvura bariya abana bari munsi y'imyaka itanu ubuvuzi bw'ibanze bukomatanyije ku ndwara ya malariya mu ndwara y'impiswi no ku ndwara y'umusonga ubu imibare yerekana ko abana 453,507 bavuwe n'abajyanama b'ubuzima ziriya ndwara uko ari eshatu hanyuma nanone nababwiye ko bavura nanone malariya abantu bakuru ubu imibare y'uriya mwaka turangije itwereka ko abantu bakuru 1,985,888 bavuriwe malariya ku rwego rw'umudugudu bahawe n'abajyanama b'ubuzima hanyuma nanone tugiye mu gukurikirana rero imikurire y'umwana y'abana bari munsi y'imyaka itanu bari abajyanama b'ubuzima nabo babigiramo uruhare rukomeye aho ubu bari twereka ko abana 1,159,479 bakurikiranywe bagapimwa ku rwego rw'umudugudu hagamijwe gukurikirana imikurire myiza y'umwana muri kiriya kigero y'abana bari munsi y'imyaka itanu hanyuma nanone tugiye kuri gahunda yo kuboneza urubyaro aho nababwiye ko uburyo bwo kuboneza urubyaro abakiriya bagutangirira kwa muganga ariko nanone hakaba hari uburyo bemerewe gukomereza mu mudugudu babifashijwemo n'abajyanama b'ubuzima harimo uburyo bw'urushinge uburyo bw'ibinini bw'umusembura umwe n'ibiri hari uburyo bw'udukingirizo ubu rero muri uyu mwaka turangije abantu cyangwa abantu 413,464 bakomereje ubwo buryo bwo kuboneza urubyaro ku rwego rw'umudugudu aribyo bigaragaza ko abajyanama b'ubuzima nabo babizewe n'abaturage tugiye wenda nanone gatoya ku buzima bw'umubyeyi nanone imibare y'umwaka w'ingengo y'imari ishize ugaragaza ko abagore bagera ku 181,500 nabo boherejwe n'abajyanama b'ubuzima mu gihembwe cya mbere cy'inda gupimirwa ku kigo nderabuzima ibi rero nabyo akaba ari ibintu byiza kuko iyo umugore amenye ko atwite hakiri kare gukurikirana ubuzima bwe ndetse n'uwo atwite twavuga ko byorohera umukurikirana kubera ko iyo hajemo ibimenyetso mpuruza babasha kumufashiriza igihe murakoze cyane kutubwira uruhare rw'abajyanama b'ubuzima mu bukangurambaga tubonye abajyanama b'ubuzima bagiye bakora ibintu byinshi bitandukanye noneho muri make tubonye ko n'impfu zagiye zigabanuka buriya n'imirire mibi ikagenda igabanuka ibintu byose bikagenda bigabanuka kubera uruhare rw'abajyanama b'ubuzima bafatanyije n'abaganga mu bigo nderabuzima bitandukanye byo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mbere yo kugana ku kindi kibazo twibutse abadukurikiye kuri Victory TV ko kino kiganiro nk'uko kigezwaho ku bufatanye bwa Minisiteri y'Ubuzima binyuriye mu kigo cyayo cy'ubuzima RBC noneho muganga twagira ngo tubabaze muri rusange tubonye uruhare n'ibintu byinshi bagiye bageraho abajyanama b'ubuzima dusubiye inyuma gatoya hahandi tugiye gutora umujyanama w'ubuzima uriya mujyanama w'ubuzima tugiye gutora ni uwunganira wa wundi umwe ushinzwe ubuzima bw'umubyeyi n'umwana cyangwa yenda we azaza
aje kunganira bose muri rusange. Murakoze cyane. Uriya mujyanama w'ubuzima tugiye gutora uwa kane, ngira ngo mu mabwiriza twohereje mu turere bivuga ko agomba kuba ari umugabo cyangwa ari umugore. Ni ukuvuga rero ko ntabwo twavuga ko agiye kunganira uriya umwe, kubera ko uriya umwe nababwiye ko ari aba agomba kuba ari umugore cyangwa umukobwa. Muri make rero uriya nawe ni ukuvuga ngo aje kunganira abajyanama b'ubuzima muri rusange, aho dutekereza ko abajyanama b'ubuzima bose bagomba kuba bafite ubumenyi bwo gufasha Abanyarwanda muri rusange mu bijyanye n'ubuzima. Nyuma y'amatora rero tukaba tuzamenyesha uburyo uwo mujyanama w'ubuzima nawe azahugurwa kugira ngo abashe koko gutanga serivisi Abanyarwanda cyangwa abaturage mu mudugudu bazaba bamutoye bazaba bamutegerejeho. Murakoze cyane kubidusobanurira. Tubonye uruhare Leta igira mu gushishikariza abantu kurwanya indwara, abantu bakivuza binyuriye mu kigo cy'ubuzima RBC, mugafasha abaturage uburyo bagira ubuzima bwiza, bakagira ubuzima buzima buzira indwara. Noneho muri rusange tubonye akamaro k'abajyanama b'ubuzima, icyo baje bagamije, tubona ibintu byinshi babigezeho. Nagira ngo mbabaze nk'abajyanama b'ubuzima, buriya nta mudugudu n'umwe tuzi ko dufite imidugudu 2,250. Nagira ngo mbabaze mw'iyo midugudu yose, buri mudugudu ufite abajyanama b'ubuzima cyangwa wenda ni buri murenge? Buri mudugudu abajyanama b'ubuzima, ni ukuvuga ngo bari ku rwego, ni urwego rw'ubuzima, ku rwego rw'umudugudu niho urwego rw'ubuzima ruhera, urwego rw'umudugudu. Murakoze cyane. Tugana ku musozo w'iki kiganiro, nagira ngo noneho mugire nk'inama abadukurikiye kuri Victory TV, mugire icyo mubabwira. Murakoze cyane. Ku mwanzuro rero icyo nabwira abadukurikiye ni uko abajyanama b'ubuzima ari abantu bashoboye, baba barabihuguriwe. Tukaba tubashishikariza kujya bagana serivisi batanga, kandi ko ibikoresho bakoresha biba byujuje ubuziranenge, kandi noneho n'abashinzwe kubakurikirana ko babikurikirana umunsi ku munsi. Hanyuma nanone ngira nanone abadukurikiye ko ndetse n'abajyanama b'ubuzima ko nubwo turimo tuvuga ibyo twagezeho, ariko nanone tutavuga ngo turarekera aho ngaho dushyira amaboko mu mufuka. Oya, turasabwa nanone kongera gushyiramo imbaraga kugira ngo na hahandi tutaragera kuko tuzahagere. Yaba nanone ari ukugabanya ifu z'ababyeyi muri rusange ndetse n'abana, ndetse nanone cyane cyane gukurikirana imikurire y'abana. Bari abana bari hasi y'imyaka 5, navuga ko ari icyiciro kiba kigomba kwitabwaho by'umwihariko kugira ngo bazavemo abagabo n'abagore babereye igihugu cyacu. Murakoze cyane. Sitwabasezeraho kuko turacyari kumwe mu gufasha Abanyarwanda uburyo bagira ubuzima buzima, bakarushaho kubungabunga ubuzima bwabo bwa buri munsi. Turabashimiye umurava n'ubwitange mukomeje kugira kugira ngo Abanyarwanda bagire ubuzima buzima. Murakoze cyane. Namwe abari badukurikiye kuri Victory TV, tubararikiye kunogerwa na gahunda nziza Victory TV yabateguriye.